Mu karere ka Ngororero gitifu akurikiranweho icyaha cyo gukubita umuturage akamukomeretsa, dore yuko umuturage wakubiswe avuga yuko gitifu yamukubise inkoni yo mu mutwe amaraso agatangira kwisuka. Mu gihe gitifu yongeye guterura inkoni ngo amukubite mu mutwe akinga ukuboko, nibwo gukinga ukuboko agukubise kuhita kuvunika, dore yuko umuturage avuga yuko gitifu yaje mwa runo rugo avuga yuko uyu musore yari arwanye n'umugore wiwe, gusa ibi ngibi ntago ari byo. Abaturage bavuga yuko uyu musore n'uno mugore wiwe batigeze barwana, dore yuko gitifu yahagiraga yasanga batarwanye atekereza urugendo yakoze ndetse birangira akubise uyu musore. Gitifu mu ijwi rirambuye twamuvugishije ku muyoboro wa telefoni avuga yuko atigeze akubita uno musore. Munyamakuru, ntabwo nigeze nkubita uwo muturage, njye nari ndi ku kagari barampuruza ngo ninze ntabare bitewe n'uko abanyerondo batari bari hafi aho ngaho, mva mu kagari ndaza nza gutabara, nasanze uyu mugore we ari kurwana n'uno mugabo, mu kuba kiranza nsunika uno mugabo yikubita hasi. Mu kwikubita hasi rero nibwo yabyutse ataka avuga ngo ndamukubise, umugore we nawe yungamo ngo ndamukubise, kandi njyewe nari imanutse nje gutabara kuko abaturage bari bamuruje. Bwana munyamakuru, rero njyewe ibyo ngibyo avuga yuko ngo nakubise umuturage ntabwo ari byo, ntabwo ibyo bintu nabikoze. Banyita Twahirwa Pascal, njyewe niko banyita. Rero bwana munyamakuru, mukora iperereza ryanyu cyangwa mukora ubushakashatsi bwanyu kugira ngo mumenye ukuri aho kuri. Njyewe nyoboye akagari ka Kamashaza, ni hano merereye, ariko nimugira ibindi mukenera kumbaza muze kumbaza, nari nagiye ahantu mu nama. Gitifu Twahirwa asobanura yuko atigeze akubita uyu muturage, ahubwo yaje aje gutabara, birangira mu gihe ari gutabara ahirika uyu musore gatonya, yikubita hasi agwira ukuboko ndetse akubita n'umutwe hasi ava amaraso, ndetse avuga yuko umugabo atanga cyangwa abagabo atanga ari abanyerondo bari bari kumwe, ntago yakora ikosa ryo gukubita abaturage ayoboye, dore yuko abaturage bavuga yuko uyu gitifu asanzwe ari inyangamugayo, ndetse ibingibi bamushinja byo gukubita umuntu akamukubita akanamukomeretsa ntabyo yaba yarakoze. Ariko uwakubiswe mu ijwi ribabaye cyangwa mu ijwi ribabaje avugana n'agahinda n'intimba, avuga yuko gitifu yamusanze mu rugo atangira kumukubita inkoni zo mu matwi ndetse n'izo ku maboko, ariko ibingibi nta kimenyetso bifite. Ni mu gihe uyu muturage yagiye kurega gitifu mu ishami ry'ubugenzacyaha RIB, gitifu akaba akurikiranweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa umuturage. Ni mu gihe ubugenzacyaha RIB bwavuze yuko bugiye gukora iperereza ryimitwe bakamenya koko nimba gitifu ari we wakoze bino, ubundi icyaha cyamuhama agatabwa muri yombi. Ni mu gihe abaturage bahise basabira imbabazi gitifu w'akagari, ndetse gitifu nawe atangira kwicuza impamvu yakoze bino. Mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Winkingi habereye ibiteye ubwoba byarijije abanyarwanda benshi cyane, abandi batangira kwifata ku munwa. Ibi nubyumva uraza kurira intimba ikwice. Abazunguzayi batatu bazunguzaga imyenda baje gufatwa n'abasekirite bashinzwe gufata abazunguzayi. Bano basekirite ibyo bakoze ntibisanzwe, dore ko bafashe bano bazunguzayi bakabakubita, umwe akaba arembeye mu bitaro ndetse umwe akaba yahaburiye ubuzima. Bavuga yuko wapfuye yarasanzwe arwara igicuri, rero yakubiswe igicuri kiramufata, barakomeza baramukubita birangira avuyemo umwuka. Ibi byarijije abanyarwanda benshi cyane, abandi batangira kwifata ku munwa. Aba basekirite bashinzwe gufata abazunguzayi batawe muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB bakurikiranwe icyaha cyo gukubita no gukomeretsa abazunguzayi batatu bazunguzaga imyenda, dore yuko abaturage bavuga yuko gufata abazunguzayi bakabakubita ibingibi ntago byemewe. Mu gihe bano basekirite bakora akazi ko gufata abazunguzayi, bakunze gufata abazunguzayi bakabakubita ndetse bakabambura n'ibyo bafite bakabijyana mu ngo zabo, ko bavuga yuko babifata bakabijyana ku kagari, aho kugira ngo babijyane ku kagari bakabijyana mu ngo zabo bakabirya. Ndetse abaturage bavuga yuko abangaba bakora akazi ko gufata abazunguzayi ndetse abagore babo ari abazunguzayi. Ibi ngibi byatumye benshi barira, abandi bifata ku munwa kubera uyu muzunguzayi wakubiswe azira kuzunguza ibyo yari afite, dore yuko asize abana batatu ndetse n'umugabo. Ndetse abaturage bavuga yuko uyu mwana cyangwa bano bana asize n'uno mugabo bazabaho gute, dore yuko umugabo wiwe asanzwe afite indwara abana nayo, ndavuga indwara y'ubumuga, dore ko nta kintu na kimwe ashobora gukora. Umugore niwe wari utunze urugo. Ubu ngubu byakomeye, abantu bari mu gahinda, bamwe bari mu marira. Reka amakuru yacu tuyasubikire hano. Nimba urwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, ibuka gukora subscribe
ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. I'd like to tell you that if you are new in this channel, Kidasamura Rwanda TV, subscribe, like, and I would like you to like and subscribe and do everything well. So hit the post notification, ring that big bell, and I hope you guys are okay and you will have good luck. Bye.